Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatano ubwo abanyonzi batari barimo gucana uwaka na polisi ndetse n'abashinzwe umutekano w'aba banyonzi nyuma yaho ngo umwe mu banyonzi yaravuye Kiruhura yerekeje Nyabugogo yagera mu mirongo mparage akaza gufatwa n'abamwe mu bashinzwe umutekano w'aya magare ngo bamwagiriza ko yaparitse hatemewe ubundi mvururu n'imirwano bitangira ubwo ubwo twahageraga twasanze polisi irimo gushya amaboko irimo kugerageza guhosha izi ntambara mu gihe abandi banyonzi bari bamaze guterura igare ry'uyu munyonzi bararyirukankana uyu munyonzi asigara gundagurana n'aba basekirite ndetse na polisi nabaza kubiyaka ubundi afumye amakizwa n'akarenge bamwe mu baturage ndetse n'abanyonzi bashimangira ko abashinzwe umutekano w'amagare aribo bateza ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace ngo kuko badasiba kurwana n'abanyonzi ngari n'ibituruka ku isindwe ry'abo bashinzwe umutekano w'aya magare abanyonzi bakorera ahangaha buri gihe barabarenganya bagafatira ubusa bakabakubita noneho n'amutaje yuje abayobozi ntabwo baza ngo babikemure ahubwo nibo bateza umunyonzi bamukuye amenyo nanjye n'ubundi umunyonzi yaranganye bagiye kumufata ahita no muri kaburimbo arakata aragenda nimuduhe rwose abantu barenganurwe be kujya baduta muri kaburimbo kubera ubu buyobozi intambara itangiye ndeba narebaga uriya munyonzi baramufashe baramukubita ngiye bafashe igare ndeba noneho n'abapolisi bari bahari uri kumva ubundi igare riratambutse bararifashe barifashe uriya munyonzi yirwana ararifata avuga ati munde kurira igare umusekirite yifashe abasekirite bahano baratubangamira bimwe bya tare abasekirite bahano bafata amagare n'ibisambo umunyonzi arahita bakamufata bakamwaka amafaranga bakakugenda barekure baba bamaze kuva ku bw'ibyuma bw'ibyuma bava kunywa ibyuma haragura bakaza bafata abanyonzi bazizi baba basinze babiruka se ntiwamenya ahantu baba bagiye n'ibisambo birabira byiba abantu gusa ariko polisi irabatabaye iyo dutabaye kubera intambara iba ibaye reba ahise akuramo umukandara akubita abantu ibintu nk'ibyo umusekirite w'abanyonzi ubonye umukandara akuyemo akubita abantu niba amagare atemewe niba yace mu muhanda agendeho kugira ngo ajye urateza intambara hano muri Nyabugogo barebe ukuntu babikure mu basekirite bihagarare muri polisi tumenye ngo polisi n'ishinzwe amagare bano basekirite iyo bavuye mu byuma hari mu mashyirahamwe baza bakubita umuntu ngo bashake uwo bita inkoko inkoko rero ngo ni umuntu uba utaramenyera hano muri Nyabugogo umwe mu bashinzwe umutekano w'aya magare waganiriye natwe nawe yatugaragarije aho yakubiswe n'uyu munyonzi ndetse akanamushinga amenyo akamukomeretsa avuga ko ngo kandi we atajya anywa inzoga turi hano imbere ya beka aho bita muri zebura korosingi aho abanyamaguru bambukira twafatiye umunyonzi tumubwira ngo vana igare muri zebura korosingi ntabwo wemerewe guparika muri zebura korosingi ubuze abanyamaguru kwambuka aho kugira ngo arivane mu nzira ahubwo yaparitse aza kugira gute ku rwanda ubwo polisi zari ziri hafi nazo zirabibonye turi kubegeza imbere aho kugira ngo avane igare aho ngaho nibwo yatangiye ku rwanda tugize ngo turafashe igare nibwo yatangiye kugira gute ku nduma iki ni igikomere ndetse n'iki ni igikomere ndetse n'ibingibi ubwo birangiye abaturage nibwo bahuruye ubwo n'ubundi bazanye ipingu ngo yambare ipingu bamujyane hariya kuri gare yanga kuryambara n'ubundi ateze imvururu barabashinja ubusinzi no gukora mutambaye imyenda y'akazi sinzi ngewe n'ubusanzwe ntabwo ngewe njyanywe ibisindisha biraza ntabwo ngewe njyanywe ibisindisha ngewe ikindi cya kabiri niba ugira ngo ndanakubeshye ngewe ndi n'umukirisito mwitorero kuba mukora mutambaye iniforume bituma mushwana n'aba banyonzi ibyo ngibyo ntabwo ari twe mwaka bibajije ahubwo hari abakuriye amakoperative nibo bakagize bate bakatuguriye iniforume umwe mu banyonzi uvuga ko nawe yakubiswe n'aba basekirite ashimangira ko kuba batambara impuzankano y'akazi iyo wafashe ngo bakeka ko byaba ari ibisambo akaba ariyo ntandaro yo kurimagurana hano muri serivisi batuyobora
harimo akavuyo kesho umuntu araza yasinze akagufata ngo mpibikire nge kugura itabi kai nawe ubwo se urumva ibyo bizagenda umuntu araza yasinze iryo gara kutwaye ntiyaryegurira bashobora no kuri ushobora kuri mutana muzi ntabwo abanyonzi twese turimo hano tuba tuza abasecurity ushobora no gukeka ko ari igisambo ubuse nk'uyu ntamuzi akambwira va ku igare narimo ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje guhamagara bamwe mu bayobozi bashinzwe amakoperative y'abanyonzi acyumva ari itangazamakuru ahita akuraho telefone ye ngendanwa tukaba tuzakomeza gukurikirana iki kibazo dore ko ikibazo cy'amakimbirane imirwano yo hato na hato kugusha abagenzi biturutse kuri abo bashinzwe umutekano w'aya magare bikunze kugaragara cyane muri aka gace hakibazwa ikizakorwa kugira ngo byibura abatwawe kuri aya magare ubuzima bwabo bubungwabungwe bwo guturwa mu mamodoka bya hato na hato ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga mu kagari ka Mburabuturu umurenge wa Mukararangiye ho mu karere ka Kayonza bamwe mu babyeyi bagaragaje ko abangamiwe n'ikibazo cy'abana bakomeje guta ishuri bakishora mu bikorwa by'urugomo birimo kunywa inzoga n'itabi aho ibi bibakururira no kwishora mu ngeso mbi zirimo ubujura bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha aba bana bagasubira ku mashuri abana bose banze kwiga banga kwiga kandi kwanga kwiga bifite ingaruka mbi kuri ibibazo byose mubona mu kuba abana bananiye ababyeyi abana ntibakiba iwabo twe bajya mu ngange bakajya ahantu mu misozi bakarara amajoro bakaraza abantu bakababuza umutekano abantu mbese ukabona ko abantu bose babuze amahoro kubera aba bana n'ibibazo bakora banywa inzoga bagacika iwabo ntago bakiba iwabo baragenda bakaba mu gasozi barara inganji kuvuga ngo iki kibazo kirimo gutera cyo kwanga ishuri ababyeyi abana tubashyira mu ishuri hanyuma ibi bintu rero aka gakipe bakora niko kabakura mu ishuri baba bari mu kigare hari abana babijyamo banywa amatabi banywa inzoga hanyuma rero turasaba leta ko yadufasha ikagira ikintu yadufasha kuri aba bana kugira ngo aba bana bahabwe umurongo aba nibura ko inzego za polisi na ribu bareba uburyo badufasha bakatugororera aba bana twifuza nk'abaturage bose umutekano dufite umutekano mukeya mu mirima mu matungo mbese icyo twifuza ni uko nibura nka polisi na ribu batugororera aba bana urabona n'abana bakwiye kuba bakagombye kuba bari mu ishuri ejo habo hazaza abana bameze gutya bameze gutya ubona ko ejo hazaza haba atari heza ariko kubagorora bashobora kuva muri ribu kuri polisi nibura bagiye ku murongo bakabasubira ku ishuri kwa inkunga twe dushaka ko yazajya ituruka nk'ubu niba ari hejuru mu murenge ariko bakaza bakadufasha niba harimo ayo matabi banywa ari byo biyobyabwenge habaho guhangana nabyo bigacika bikava mu nzira ari abo bana basa naho bataye amashuri aribo babariyo nanone bakagaruka ku murongo nanone kumenya byinshi kuri iki kibazo n'icyakorwa ngo aba bana bareke gukomeza kwishora muri izi ngeso mbi ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Mburabuturo Ngirinshuti Theodore yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo bakizi gusa kenshi kikaba giterwa namwe mu babyeyi batita ku nshingano kaba bagiye kurushaho kwegera imiryango aba bana bakomokamo kugira ngo barebe ko bafatanya guhangana n'iki kibazo byinshi bindi bavuga ibijyanye n'izo za jini ziriya izo zoga bakoze kwitanga mu byuma za jini za ariya marikeri uburyo kubura umuco kw'abo bana bari abana wanabonye nta niho henshi ahanini bari abana nta nibo bafite ikibazo naho ubundi abandi bana bo nta kibazo bafite rero ababyeyi b'abo bana ukabona n'umwana wabo gusa bafite nabo rwose afite ikibazo cy'imico mibi ugasanga wenda ariyo ntandaro ubona abana nabo babuze umuco bakishora mu bikorwa by'urugomo birimo gukoresha ibiyobyabwenge kikaba ari ikibazo gikomeje guhangayikisha amwe mu babyeyi batuye muri aka kagari ka Mburabuturo ngo dore ko barangije kubigeramo bashuka n'abandi batarabyinjiramo bagasa nk'abakozi ikipe ari nako bagenda barushaho kwishora mu ngeso zirimo n'ubujura Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu murenge wa Mukarangiye ho mu karere ka Kayonza.
Uyu mubyeyi yitwa Musabyimana Konsore aturuka mu karere ka Gicumbi murenge wa Rwamiko avuga ko amaze imyaka 5 arwaje umwana we ufite ikibazo cy'umugongo hatangaza ko kugeza amagingo ya ubushobozi bwo kuvuza umwana we bamaze gukendera nkuko abivuga Igitumye nza hano Kigali rwaje umwana mu bitaro bya CHK umwana natangiye kumuvuza afite imyaka 12 none bagize 16 afite ikibazo cy'umugongo Ikibazo cy'umugongo umwana mbere yari umwana muzima agenda ku ishuri nta kibazo afite. Umwana yatangiye kugaragara afite imyaka 12. Ndatangira ndamuvuza mu bitaro byose ntaho ntanyuze. None ngeze mu rwego rwa CHK. Kugera mu rwego rwa CHK babonye umugongo none bampaye kujya Ruwa Faisal umwana natangiye muvuza ahantu hose nanyuze none ndabona ubushobozi bwanshiriyeho nagiye muri Ruwa Faisal ngezeyo barambarira mbona bizatwara miliyoni 18 kugira ngo avurwe miliyoni 18 numva ntaho nazikura kubera ko natangira kumuvuza muri iyo myaka yose ubushobozi bwaranshiranye ntaho nabona nakura ayo mafaranga none rwose umwana bigeze hahanda ageze ku gisasira atabasha kwikura ku buriri Uyu mubyeyi akomeza yisabira abagira neza bose kuba bamufasha akabasha kuvuza umwana we ikibazo afite cy'umugongo. Icyifuzo cyanjye ndasaba ubuvugizi kugira ngo mbone ko nabona ubushobozi bwo kugira ngo muvuze. Umuntu wese wagira icyo yabasha gutanga kugira ngo twifatanye nanjye umwana wanjye yongere asubire mu buzima busanzwe kuko ni umwana w'igihugu. Ni umwana Igikurikiyeho ni umwana w'umukobwa. Rero numvaga ahantu hose mwagira ubushobozi haba mu miryango, haba mu ma ONG, haba muri leta, mu nzego zose nabasabaga inkunga yo kugira ngo umwana wanjye abashe kongera gusubira mu buzima busanzwe. Kuri iki kibazo twagejeje kuvugisha ubuzi bwaho aturuka ku murongo wa telefone tuvugicumeza umurenge wa Rwamiko ntibyadukundira ariko umuyobozi w'akagari we atubwira ko iki kibazo cyawe atari ubwa mbere acyumvishe ko bagiye gukomeza kumukorera ubuvugizi ejo nakurikirana niba ari kumukorera ubuvugizi kaboko yatwitangije n'umurenge nta kibazo ariko ntabwo ubwa mbere byumvishe reka nze mbone n'umuyobozi waho Uyu mubyeyi akomeza ahamya ko iki kibazo cyatangiye kugaragara umwana afite imyaka 12 gusa aho mbere yagendaga neza bivuze ko aho ngo ubutabazi umwana we yakongera akagenda neza nta kibazo afite Jean-Vic Kamanzi BTN TV mu Mujyi wa Kigali